twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu abakunzi ba Radio Umucyo ijana kabiri n'ibice umunani FM. Turabashimira cyane uburyo mujye mubanda natwe mu biganiro bitandukanye, ijambo ry'umunsi, special night, Umucyo Gospel Zoom n'ibindi biganiro bitandukanye. Nibyo tujya duhabwa n'abakozi b'Imana batugezaho ijambo ry'Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi wa none rero turagira ngo tubabwire yuko Imana yongeye kuduha ikindi kiganiro cyiza cy'umuryango. Ahangaha tuzatuganirira ibiganiro bitandukanye byo kubaka umuryango, kubera yuko muri buno buzima no gufashanya. Hari amakuru menshi abantu babitse bazikara ukuri ku muryango, hari ibyo umuntu yakuze abona aho yakuriye, yaba mu rugo yavukiyemo, yaba aho yarerewe, yaba aho yabaye mu buzima bwe bwa buri munsi, azikara ukuri. Ariko se niki Imana ivuga ku muryango? Ese niki umuco wacu uvuga ku muryango? Buriya buri gihugu cyose kigira umuco wacyo, ariko hari n'umuco ubereye umunyarwanda akwiriye kugira kugira ngo agire umuryango mwiza. Rero usanga urugo abantu barufata nk'ikintu kidasanzwe, ikintu cyoroheje. Ugasanga ugiye gutangira umushinga usanzwe, urawusengera, utekerezaho cyane, ariko ugasanga urugo ni ikintu abantu bafata nk'ikintu cyoroheje. Ndashaka kubabwira rero yuko urugo ari ikintu dukwiriye kwitaho, dukwiriye gusengera, kandi dukwiriye gufata nk'ikintu cy'ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mu muryango habamo umugabo n'umugore, hakabamo n'abana ndetse n'abandi bantu batandukanye bagize umuryango. Iki kiganiro rero kizagica kuri Radio Umucyo ijana na kabiri n'ibice umunani FM. Kizaba gifite insanganyamatsiko yitwa Umucyo mu muryango. Ni ikiganiro tuzajya tugira, kizagica kuri radio, niba ngombwa gice no kuri YouTube yacu hano kuri radio, kuri Umucyo official kuri YouTube yacu. Tuzajya dufashanya, tuzabatumira abakozi b'Imana batandukanye, tuzajya duhana inama, tuzumviramo n'ubuhamya butandukanye buzadufasha kugira ngo tugire imiryango myiza. Urugo ni umushinga watangijwe n'Imana. Urugo ni ikintu cy'agaciro, ni ijuru ritoya, ni kimwe mu bintu Imana yateguye kugira ngo umuntu aruhukiremo ari muri iyi si. Mwifurije kugira urugo rwiza, nifuje kugira urugo nyambere mu buzima bwawe, kandi hamwe n'Imana bizashoboka. Ahangaha mu kiganiro cyacu Umucyo mu muryango, tuzajya tuganira ku nsanganyamatsiko zitandukanye zitwereka ko urukundo rudahagije gusa kugira ngo umuntu abe yakuba ku rugo rwiza. Ukeneye n'ubumenyi butandukanye, ukeneye impuguro zitandukanye kugira ngo uzabashe kugira urugo rwiza. Tugirana inama ku bibera mu muryango, kandi tuzajya tunaganira dufasha urubyiruko cyangwa se tugira inama urubyiruko rwitegura gushinga umuryango cyangwa se kubaka umuryango. Kandi twibuka ko umuryango ari ryo shingiro ry'imibereho myiza, kandi kugira umuryango, mu muryango niho umuntu akura uburere buzatuma aba icyo ari cyo. Kuba mu muryango mwiza bigufasha kugera ku nzozi zawe cyangwa se ku ndoto zawe, kandi kuba mu muryango mwiza bigufasha kuzaba ukomeye. Kuba mu muryango mwiza bigufasha kuba waba pasiteri mwiza, wizihiye itorero ashumbye. Kuba mu muryango mwiza kandi bigufasha kuba umuyobozi mwiza, ukayobora neza aho uyobora. Kandi kuba mu muryango mwiza bigufasha kuzaba umugore mwiza wizihiye urugo rwawe. Kuba mu muryango mwiza bigufasha kuzaba umugabo cyangwa se umupapa wizihiye urugo rwawe ndetse n'abo uzabyara. Rero umuryango ni ishingiro rya byose. Turabararikira gukurikira ikiganiro Umucyo mu muryango. Tumira inshuti zawe ndetse usangize n'abandi ibyo wungukiye mu kiganiro Umucyo mu muryango kuri Radio Umucyo. Kandi mushobora no kubikurikira ku mbuga zacu nkoranyambaga zitandukanye. Hari YouTube channel ya Radio Umucyo ndetse hari n'izindi mbuga zitandukanye. Muzajya mukurikira iki kiganiro cyacu Umucyo mu muryango. Murakoze.